Riafu Shop igufite ibicuruzwa birimo arizo ji zitandukanye, biswi zikozwe mu bijumba, izikozwe mu bihaza, amafu arimo mu bihaza, urusenda, imigati, ubuki, amavuta yo kurya ndetse no kwisiga. Hari divayi z'ubwoko butandukanye burimo divayi yo muri karoti, iyo mu gisura, iyo mu gisheke, iyo mu gitoki, iyo muri tangawizi, iyo muri biscuits, iyo mu nanasi ndetse na beterave. Kandi uhasanga na whisky iherereye muri gare yo mu mugi downtown ahagarara imodoka zerekeza ikinya. Ku bindi bisobanuro uhamagara kuri 0788 79 33 19 cyangwa se 0788 41 25 50. Hahira muri Riafu Shop, uteze imbere urubyiruko rwibumbiye mu ihuriro rya Riafu utibagiwe na Made in Rwanda.